tukaba tugiye kugaruka ku makuru rero ari kuvugwa mu gihugu cya Congo aho ingabo za M23 zikomeje kwandika amateka aho aka kanya bivugwa ko M23 yongeye kwigarurira agace ka Rumangabo ndetse n'utundi duce dutandukanye iki kigo kinini cya gisirikare cya Rumangabo cyari cyaragaruriwe na bamwe mu basirikare ba EAC urengabo za EAC zikaba zatangaje ko iki kigo bakigabiye M23 ni nyuma y'uko guverinoma ya Congo yasabye itegeko igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda ko ibi bihugu byareka kwinjiza abasirikare mu burasirazuba bwa Congo kuko M23 bagiye kwishyira ku iherezo ariko General Sultan Makenga ubwo yaganiraga n'itangazamakuru akaba yabasize cyane akavuga ati M23 ntabwo afite imvugo rimwe ibyo bitangazwa na guverinoma ya Congo ni ibinyoma byambaye ubusa ubu tukaba twiteguye gutsinda urugamba kurwanya abanzi baba bakagera ni muri ubwo buryo rero twafashemo ikigo kinini cya gisirikare cya Rumangabo n'utundi duce natwo tukaba turi kugenda tutwigarura gake gake ndetse tukaba twiteguye no gufata umujyi wa Goma dufite umusesenguzi ukomeye cyane uherereye mu mujyi wa Goma wo nta wundi ni Mr Jolinda tugezeho amakuru ari kuvugwa muri iki gihugu murakoze cyane kubw'ibibazo musanzwe mugenda mutubaza tukabasha gusobanurira abakunzi ba Mr Joinda TV icyo tubasaba ni ugukora sabone cyangwa se subscribe like share comment batibagiye gukanda kuri kakazogera nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu ni wa mwana wanyu musamariyano utarasamanywe icyaha ubu rero kuri izi saha gusa nubwo nsetse ntabwo ari uko ndi mu byishimo ahubwo kubw'akazi tugenda dukora ni ukugenda twihanganira ibibazo bimwe na bimwe bitewe n'uko byinshi tugenda duhura nabyo ni mu gihe kandi aka gace ka Rumangabo ndetse na za Kirorirwe ndetse na Suko yohereje indege za M23 izi ngizi rero zikaba zagiye gufata uyu mujyi wa Goma nta wundi wabashije kuzohereza ni Sultan Makenga ndetse agabishyirwaho n'igitero gikomeye cyane ndetse kikaba kigiye gutera iki gihugu cya Congo ni mu gihe perezida Tshisekedi yabashije koherezwa ibaruwa ko atagomba kongera gusubira ku butegetsi ni nyuma y'ibingibi byose akimara kubyumva nuko yaje kugwa muri koma ndetse bikaza kumubabaza ndetse akaza kuba yaje kubabaza imitima y'abantu itari mikeya ni mu gihe abari basanzwe bakorana na perezida Tshisekedi bakomeje guhangarikwa ndetse no kugira ibibazo byinshi cyane nshuti bakunzi ba Mr Joinda TV na kindi mwebwe musabwa ni ugukora sabone cyangwa se subscribe like share comment utibagiwe gukanda kuri kakazogera kugira ngo tuhorane gatanu kuri gatanu ndetse tukaba turi kugenda dushimira abasanzwe badusupportinga mu buryo bumwe bukomeye cyane rero njye nakubwiza ukuri ko byanze bikunze tugiye kuzajya tubagereza amakuru ku gihe inalilahi n'ahandi wasanga amakuru meza cyane cyangwa se yizewe atari kuri Mr Joinda TV reka tubashe kwerekeza mu gace ka Rumangabo aho kano gace gahana imbibi n'igihugu cya Uganda ndetse abaturage bamwe muri bo bakaba bari kuvuga ko byanze bikunze aho ingabo za ARC zatangiye kugenda bazifatira imyanzuro n'abandi bazifatiye imyanzuro n'igisirikare cya M23 ko byanze bikunze noneho ari kugenda haboneka umutekano ni mu gihe abaturage bamwe muri bo bari baravuze ko byanze bikunze igihe biyayaga ndetse bakanagira n'umutima wa kinyamaswa ko baje guhura n'ibibazo bikomeye cyane ndetse bakajya bahohoterwa ariko ibingibi byose biza kurangira ayandi makuru tugiye kubagezaho no kubungo kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane ni mu gihe abaturage bamwe muri bo baje gufata ingamba ndetse ubungubu aba baturage bamwe baje gushyikirizwa inzego za leta ndetse bimwe bikaba byaraje kuba agaterera Nzamba mu yandi makuru tugiye kubagezaho muri aya ngaya nuko ubu ngubu kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba agatera nzamba ni mu gihe bamwe muri bo bagiye bavuga ko ibi bintu bikomeye cyane mu baturage bandi baje kugaragaza amateka ndetse no kugaragaza ububasha bukomeye cyane nuko baje gushimira iki gisirikare cya M23 bitewe nuko bari kugenda babibuka mu gihe bari kumwe babubakira
amashuri yo kuba bakoreramo ndetse abanyeshuri babo bakaba bakwiga bakongera gusubira mu buzima busanzwe. Mu yandi makuru tugiye kubagezaho nuko M23 ikomeje kugenda ikora amateka ndetse ikagenda iri gusakaza amashuri yose y'ahantu hose yitwa ngo ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi kuba barashenye ndetse ubu ngubu nabo bakaba bari kongera kuyubaka ndetse bakaba bashaka kwihuza hamwe no gukorera muri ibi bigo by'amashuri ndetse bakaba bashaka ko bakongera bagasubira kwiga bamwe muri bo bari baravuye mu mashuri. Ntitwavuga amakuru ngo twibagirwe ayandi yayangaya kuri uyu munsi nuko ubu ngubu M23 yabashije guta muri yombi igisirikare cya FARDC aho ubu ngubu byaje gukazwa umurego ndetse bikaza kuvugwa ko byanze bikunze bishobora gufata indi ntera ndetse Kongo yose ikaba iya M23. Mu yandi makuru akomeje kugenda agaragarira amaso ya buri uwo ari we wese cyangwa se n'ayandi ya buri muntu nuko ubu ngubu ibintu bikomeje kugenda bitakaza ndetse bikagenda bikazwa n'umurego. Nababwiye kuko nta wundi ubagezaho amakuru ni Mr. Joyenda kimwe nk'uko tugenda tuyageza kuri Mr. Joyenda TV. Nakubwiza ukuri wewe utarakora sabone cyangwa se subscribe arayikashe ya komenti iki ngiki ari cyo giye kugira ngo ubashe gukanda kuri ako kazogera ahasiga wundi tugendane cyane kwa cyane. Mu yandi makuru tugiye kubagezaho kuri izi sano ko ibintu bigiye biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzira nubwo duhora nubwo mora mbivuga bakambaza ariko nkabasha kubasobanurira sinzi impamvu batarasobanukirwa ibyo bintu impamvu ze. Abakunzi bacu reka tubashe kubashimira yuko tutabashimiye yuko turi kuba duhari ni kubw'imbaraga zanyu yuko hatari imbaraga zanyu nta kintu twabasha kugeraho nta cyatuma rero tutabizera gatsano kuri gatsano. Reka rero tubashe kubagezaho yandi makuru akomeye cyane noneho aje kugaragara ku mujyi wa Rumangabo ndetse n'umujyi wa Bukwavu aho ibintu bikomeje kuba akaduruvayo gakomeye cyane ndetse aho M23 ikomeje kugenda ibakubitira umwisubirizi ndetse n'ingabo z'abacancuro benshi cyane nabo bakaba bari kugenda batakwa ndetse bakaba bari guhura n'ibibazo bikomeye. Indege ya Sokori ubungubu akaba ari indege ikomeye cyane nayo perezida Tshisekedi yabashije kuyitumiza ariko byose biri kuba iby'ubusa. Bakunzi ba Mr. Joyenda nuko M23 ibashije kuzamukana ibikoresho bikomeye ndetse ikaba bijyanye ku musozi wa Kecanga ariko tukaba dutegereje igisubizo cyabyo. Reka amakuru yacu tubashe kuyasoreza hano yari Mr. Joyenda ubashije kubagezaho aya makuru. Icyo musabwa ni ugukora sabone cyangwa se subscribe, like, share.